Coach, iyi ndakeka ariyo match ya nyuma ya phase preparatoire mbere yuko championnat reprena phase retour. Muri rusange imikino wakinye mwakinye iguhaye iheshusho muri phase retour. Ya nibyo ni match ya nyuma koko nko kubivuze kuko Miss dusigaranye biragoye ko twakina muri mukino wa gishuti ariko ngira ngo byinshi twarabibonye muri imikino ibiri aba ku message ngo zinetse na muhazi mwe twarawutsinze birumvikana undi turawutsinzwe ngira ngo yani ni byiza ko wenda rimwe na rimwe ko utsindwa kugira ngo ugire ibyo ukosora ugire ibyo ubona ngira ngo rero kwa dutsinzwe match bitagenze neza birumvikana ngira ngo rero navuga ko muri rusange imyiteguro itabaye myiza cyane bitewe n'iminsi mikuru abakinnyi bari bavuyemo ko bose ntago bagaruka bameze neza arabagarutse barwaye muri iminsi hari gripe ikomeye cyane benshi rero bari barwaye hari abo twajya duha iminota mikeya kubera ko bari bamaze iminsi batitoza hari abatagaragaye kuri match ya Romesaje Ngozi umunsi bagaragaye iminota mikeya so navuga rero ko muri match ya ni myiteguro itaragenze neza cyane ko none ntabwo navuga ko wenda nawe nari bibi cyane kuko ushobora gutsina mu match imwe ugatsindwa indi ngira ngo ntabwo bari myitozo mibi mu by'ukuri. Twabonye Peter Agrevor ni umusore wongerewemo muri phase retour umukinnyi umwe wiyongereye muri secteur offensif umuntu yanavuga ko isanzwe inakomeye kuri Police cyane cyane ko statistics zigaragaza ko arimwe mwatsinze ibitego byinshi muri phase retour. Coach, niki twitega kuri Police muri phase retour kuko kuzana umukinnyi nka Peter ni statement ikomeye? Yeah. Nibyo koko twari dukeneye imbaraga twarazibonye Peter ni umukinnyi mwiza wabigaragaje aho yari ari ngira ngo rero yaje kongera imbaraga mu busatirizi n'umundi twari dufite ekipi isanzwe itsinda ibitsinda ibitego ariko kuba twaramubonye nabo ndibaza ko azarushaho gufasha cyane ekipe kandi ni umukinnyi mwiza urimo kwiyintegra neza uyu munsi yakinnye iminota ngira ngo kuri 80 match ubushize yakinnye 45 urumva rero ko ni byiza kuri we ni byiza kuri twebwe kandi ngira ngo iminsi iri imbere azatwereka byinshi byiza nubwo wenda muri iyo match atagaragaye cyane ariko birumvikana ko twe twahinduye abakinnyi benshi abatarashoboye gukina match ubushize ngira ngo rero twamwitegaho ibintu byiza byinshi kuko ni umukinnyi mu by'ukuri bigaragaje ko afite iyo mpano yo gutsinda ibitego kandi abifashijwemo n'abagenzi be ngira ngo azadufasha nawe. Coach, akabazo kanyuma nakubaza hari critique zo ziri hanze aha ngaha bakavuga ati Police yagiye agiregera abakinnyi beza ba Medi Kagere ba Lodi Mavugo ba Jacques ariko tujuri kabura igikombe kwa ati Police bitwara igikombe abantu wabasubiza iki ku kibazo nk'icyo ngicyo cyangwa se umunyenye bakunda kugira? No, ibihe ntabwo bihora ari bimwe kandi ibihe ngira ngo bihora bisimburana ntabwo ekipe zose zatwara igikombe ariko birumvikana ko tuzahatana nubwo nabo nubwo n'imyaka yashize babaga bahatana ariko ubu ngubu natwe tuzahatana ubu dufite abakinnyi beza kandi bumva impamvu bumva intego bumva ko mu by'ukuri igihe gishize imyaka ishize nta gikombe nabo bumva ko mu by'ukuri ari inshingano zabo kandi bakinyoteye nabo ngira ngo rero byose ni ugukora tuzakomeza twitegure gusa igikombe kiraharanirwa kugirana rero nta kundi ni ugutsinda ni ukwitwara neza ni ugushaka umusaruro kuri buri match yose ukayifata nk'aho ari finali kandi ukumva ko abasanzwe bagitwara nabo babitwara kubera ko babikoreye so tugomba kubikorera natwe kugira ngo natwe tuzashobore kubitwara kandi birashoboka kugeza kuri iki gihe.